Mugunga kurera ni bitanu agapfa kaburiwe ni impongo Eric wonja gusiga ndamurinda kamaza kamutegereza ikindi cyakabiri kandi nyamwangiye byavuye yanzu wamuhaye police ntabwo ari kumpagarika icyo sigaje ni Rayon Sport ntayinwe nzayigotomera nakubwiye ko mwigiraho nzaza nsinda bitatu niyo gahunda ngana lobby bana Rayon Sport bana Kigali bana Afrika wabimba appel zo like sa puissance nango ke kalamingi te mercredi bako kamoto togo chauffer bango na esprit a bien to gagne bango eza 3 tse bango il faut to baksa moko emila pesi mon bot ça trop match ça la qui bien police a damé na 3-0 Rayon Sport turayiteguye ewana nuko itsinda bitatu 0 trobe cyane turashavuye ariko na mukocha dufite bayobozi preza wa preza mumaze iminsi atanu ano yisenye ndashimye gukora byose nta mukocha ntaze gusimbuza ntaze biye gute ngese ari ukuntu mbona Rayon Sport tugomba gutwara igikombe tutagitwara tugatsinda igikona tutagitsinda kuko birabyo kuba ngo ngiye oya tuba dushaka Rayon Sport ikomeye mu buzima Rayon Sport ikomeye n'igihugu kiba kishimye abana nayitwa Nkunda Match wa Kirindinyo mukunzi wa Rayon Sport uje kuri turababaye abakunzi ba Rayon Sport by'umwihariko nkanje nukuri ntabwo twishimye umusaruro nkene w'ikipe yacu ya Rayon Sport irimo kugaragaza ni ibintu bigaragara ko rwose igikombe barasa nkaho barimo kugenda bakijugunyira umukeba kandi ntabwo bikwiriye ikipe ya Rayon Sport ubushongore n'ubukaka twari dufite bwaragabanutse ikibazo cy'abakinnyi badakina bitangira ikipe je nabyo ni ibintu bigaragara niba ari ubuswa bw'abakinnyi niba ari ubu ari coaching niba ari staff technique niba ari ubuyobozi natwe abakunzi ba Rayon Sport turababaye kabisa ibintu bikosoka